Mumeze mute inshuti za Lorenzo M4 turizera komeze neza cyane hiriwa ya makuru muri rusange makuru ni menshi nyuma yaho ku munsi wejo umuyobozi wa Federation Pira Maguru mu Rwanda president Nizeyimana Mugabo Olivier yeguye ku mirimo ye kubera impamvu twasobanuye mu nkuru zacu zabanje harimo nyine kunanizwa na ministeri ya sport ndetse kandi na kasongo yihwa Henry Muhire kamuzonze mu gihe cyose amaze muri office ya federation kuri ubu ngubu rero makuru ni menshi muri kica munsi umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi Carlos Alonso Ferreira yanyibwiriye ko yeguye yasezeye ku nshingano ze asigaje gusa kubonana na president w'umusigire bwana Marcel Matiku wari kuri mission mu karere ka Gicumbi ubundi akamenyesha ko yeguye ubwegure bwe yamenyesheje uwitwa Henry Muhire Brillard akaba ari SG wa Federation Pira Maguru mu Rwanda nyine secretary general cyangwa se nyine umunyamabanga wa ministere wa Federation Pira Maguru mu Rwanda Ferwafa kuri ubu ngubu rero amakuru abaye menshi Henry Muhire Brillard nawe yamaze gutangaza ko asezeye ku kazi ke we karakazi birumvikana ntabwo ari nka president birumvikana uburu muyobozi ariko navuga umukorera bushake Henry ni umukozi wahawe akazi wabaye angaje akoze ikizamini cy'akazi nubwo ntakwemeza ko nyine yagitsinze birumvikana nabivuze mu nkuru zacu nyine zabanje Henry Muhire rero yamaze gusezera ku nshingano ze ndaza kwinjira mu nkuru neza cyane ntabwo excuse me ntabwo agiye wenyine kuko ajyanye nuwari Daf rero akaba ari umuyobozi ushinzwe muri rusange umutungo n'ibikoresho bya federation y'umupira w'amaguru muri rusange akaba rero nawe rwose yamaze kwegura muramona neza cyane kuri thumbnail akaba rero mu byukuri akaba yitwa Iraguha David akaba ari we rero wari Daf uyu nguyu murabizi ko yabaye umunyamabanga w'umusigire ubwo Henry Muhire imbere yuko Henry Muhire nyine aha yahabwaga akazi murabyibuka neza cyane uyu Daf rero byaje kugenda gute ntagaruye gusa weguye kuko na directeur technique national DTN akaba rero ari Bushan akaba nawe rero yari amaze gutangaza ko yeguye gute niki cyeguje uyu Daf byose rero ni muri iyi nkuru uyu mudafu rero witwa David we byagenze gutembere uko njya no kuri Henry Muhire inkuru ni nyinshi kuzivuga birangoye cyane ni nyinshi wetera agatebe gusa hanga kandi umenye kwa ko subscribe kugira ngo ibintu byose bigende neza cyane uyu dafu rero yagiye mu biro bya directeur technique national akaba rero nta wundi akaba ari witwa Bushan akaba rero yagezemo asanga ngo amazi ipaki y'amazi bamuhaye mu matariki ya mbere y'uku kwezi ipaki y'amazi yayimaze ngo aramutonganya cyane aravuga ati bishoboka bite ko wamaze ipaki y'amazi akakanya ese bishoboka bite ko wamaze amazi akanya ese ubundi urayoga ko ari amazi yo kunywa yo mu macupa aya mazi uyanywa gute cyangwa urayoga wa mugabo we ewana directeur technique national yahisamo fata mu mashati baragigira ku buryo bukomeye cyane bisaba ko abantu baza kubatandukanya babakiza uyu rero DTN yahisavuga ko rwose yeguye avuga ati federasiyo imeze gutya n'umwanda ntabwo nayikoramo ntabwo naguma hano rwose muri federasiyo ati ni ikibazo gikomeye cyane ahita avuga ko yeguye baramuguyaguya ewa ni ikibazo kiravuka ku buryo bukomeye bahamagaraga Marcel Matiku president w'umusigire buri kanya bahamagaramo ni ministeri ya sport buri kanya federasiyo umuriro watse ku buryo buteye ubwoba ewa ni rero Iraguha David akaba rwose yamaze kwegura yegwe rero mbere gato ya Henry Muhire ewa utavugwagaho rumwe ibibazo byose byegura rya president wa federation byose rwose abimushyiraga bavuga bati Henry Muhire niwe watumye president wa federation yegura niwe ministeri koresha kugira ngo ateze akavuyo muri federation ibintu bya masiti ibintu byose kugereza umutungo ibintu byose kabisa byari byagiye kuri Henry Muhire nawe rero rwose ngo yaramaze iminsi arwe depression ngo afite agahinda gakabije nyuma yaho rwose ngo byamucanze cyane gutegura iye kongere ya FIFA ndetse kandi n'ibindi byose n'indi mishinga yose yagibanziriza bigwa kuri amazi iminsi ngo arwaye depression agahinda gakabije cyangwa se nyine gucanganyikirwa akaba rero mbyikuri yamaze gutangaza ko yeguye ewa ni inkuru nyinshi muri federation umuriro watse cyane ewa ngaba komiseri rero muri federation uretse ubwo abayobozi nyine basanzwe bazwa abakomiseri bashinzwe abakomisiyo muri rusange nabo ngo bakomeje kugenda abegura ewana urutorongo gake kabisa ngo batangiye kugendera begura uwitwa Maître Delphine uwanyirigira ushinzwe amategeko muri federation akaba nawe rwose ngo yamaze kwegura mu buryo bukomeye cyane mama mia ni inkuru nyinshi muri federation pira maguru mu Rwanda baze abakomiseri bose
baramukabeguye bose bakegura biraza kurangira gute umunsi wa 24 wa championnat uri mu weekend ushobora kurangira udakinwe cyo ni ikintu mugomba kumenya hanyuma kandi agomba guhita mu gihe haza gusigara abayobozi batageze kuri kimwe cya gatatu cy'abayobozi bose muri federation barahita batumiza inama y'igitaraganya Marcel Matiku uwe ntabwo yemerewe kwegura kuko niwe wabaye umusigire araza guhita tumiza inama y'igitaraganya y'inteko rusange idasanzwe itongera kwa amatora abayobozi bose ba federation noneho ubongera batorwe imyanya yuzuremo abantu banyabo niba tuzagira amahirwe ibintu byose bikagenda neza gutyo urumva ko kabisa ibintu birakaze cyane reka nje kumutoza ikipe y'igihugu amavubi uyu nguyu yitwa Carlos Alos Ferra uyu mugabo nawe yamaze gutangaza ko yeguye we yabimbwiye by'umwihariko yambwiye ati rwose ndimo gutekereza uburyo ki nasezera muri ikipe y'igihugu amavubi ati nkajya aho bashobora kunyubaha kandi ubaha akazi kumutoza neza kugeza ubu ngo rero murabizi ko ngiye amasezerano mu kwezi kwa kabiri mu kwezi kwa gatatu kwezi gushize mbere gato y'umukino ubanza n'ikipe y'igihugu ya Benin mbere yuko berekeza mu gihugu cya Benin Cotonou uyu mutoza mu Espagne Carlos Alos Ferra yongeye amasezerano y'imyaka 2 kugeza muri 2025 uyu nguyu rero nyuma yo president wa federation yeguye ngo yaje kuhera mu gihirahiro kabisa ibintu byose amaruwa yose yanditse nta muntu umusubiza ngo yisanga kabisa ameze nk'ifirimo gutembera mu kiyaga yonyine nta muntu kabisa numwe umuri urimo kumufasha ikintu na kimwe uyu mugabo rero kandi urimo gutegura imikino mu kwezi kwa gatandatu urwanda rugomba gukina n'ikipe y'igihugu ya Senegal ndetse n'ikipe y'igihugu ya Mozambique imikino yose urwanda rugomba kwakira Ewan ngo yisanze kabisa imishinga yose isa niyapfuye Ewan ahita abwira Henry Muhire ko ashaka kwegura Henry Muhire ati nanjye ko nshaka kwegura se Ewan ikibazo kiba kiravutse aza kumbwira ati rero ati ntegereje guhura na president w'umusigire bwana Marcel Matiku nze kumubwira ibimbangamiye kabisa nibirangira tutumvikanye nze guhita kabisa nerekeza mu gihugu cya Espagne ekipe y'igihugu amavubi nze kuyibasigira ubundi mwirwarize urumva ko ni ibintu bitoroye umutoza na gatoya akaba rwose muri federation ari chaos situation muri federation mpira maguru iri chaotique nta kintu na kimwe kijya mbere nta kazi na kamwe gakorwa abayobozi bose beguye ama komisiyo yose bakomeje kugenda begura ariko barimo kwihutira kwegura kugira ngo nyine hasigare abayobozi badahagije maze nko ku munsi wo kuwa mbere ntekereza ko inama y'igitaraganya Assemblée Générale ishobora guhita iterana kabisa bakaba bateretse abayobozi abasigire cyangwa se bagahita batora ko kanya kabisa abakandida bagahita binjira mu kanya tugahita tubona rero abaperezida wa federation mushya tukabona SG mushya uhabwa akazi nubwo byo bidahita byihuta kuko hagomba kuba musigire kugira ngo bazorganize ibizamini by'akazi kuko ko na kazi nyine n'umwanya ugomba gupiganirwa ibintu kabisa ewana ni ibintu byahatari cyane ni ibintu bikomeye ese biraza kurangira gute ni ikibazo rero gikomeye cyane mu byukuri ni ikibazo gikomeye cyane Henry Muhire inkware y'inyabugingo ewana kamasa kazacinka ewana akaba rero yamaze kwegura we na David iraguha rwose bamaze kwegura mukanya hagiye kuba rero excom ya federation ubu ngubu kigezwe hagiye kuba icyo bita excom ni executive committee nyine inama y'abayobozi basigayemo mfite amakuru ko uwitwa Matiku yamaze kuva igicumba ari Kigali agiye guhita tumiza abayobozi basigaye bataregura ubundi bahite bafata umwanzuro imyanya beguye bariho barebe uburyo babyoorganiza kugira ngo bitagenda nabi ugasanga journée ya 24 iteganyijwe muri weekend ya championnat ntibaye ubwo harimo n'ikiciro cya kabiri harimo n'imikino y'abagore ibyo byose rero ntabwo bishobora kuba ntabayobozi bari muri federasiyo kurumva komisiyo y'abasifuzi komisiyo y'amarushanwa hagomba kugira abayobozi nyine basigara ko nk'ubu ngo bajire karangwa baracyarimo ba Edmond baracyarimo nuko reba rero uburyo bagiye guhita babyaranje kabisa inkuru zo zikomeje kugenda ziza ari nyinshi ni episode iyi nkuru isanze nari maze gutegura kabisa inkuru y'igegura ry'umutoza ikipe y'igihugu hahita haza rero hahita hazamo izi nkuru rero z'uko SG ewana yeguye Ferwafa kabisa ikaba ari ikibazo gikomeye cyane Ferwafa rwose iteye ikibazo abantu barimo kwibaza bati ibintu biraza kurangira gute ese ikibazo ministri w'intebe ni uraza kukinjiramo ewana ni hatari cyane rero nukureba uburyo ibintu biraza kugenda sino birakomeye cyane ninde uza kwinjira muri iki kibazo ninde uza gukemura iki kibazo ko kimaze kurenga imbibi ko kimaze gusura kabyare nukureba rero uburyo gahunda zihagaze muri rusange kuko birakomeye cyane federation mpira amaguru mu Rwanda ndetse navuga ko ari ukwegura gusa ahubwo imeze nk'iyasenyutse irimo iritwara nyine nk'iyarindimutse kabisa ewana kandi wajya avuga ngo irari hirarimbutse irari hirarimbutse ewana ni hatari cyane
ibintu rero birakomeye turaza kureba rero ninduza kuba SG nari natoresheje kuri Lorenzo Info muri community abagiye gutora ndabashimiye cyane mbabaza ngo murabona arinde ushobora kuba president wa federation agasimbura Olivier ewana benshi mwatuye KNC abandi muza gutora KNC mwamutuye kubwiganze abandi muza gutora rero president wa Yesu Jean Fidel uwikipe ya Rayon Sport abandi rero muza gutora mvuke Juvenal w'ikipe ya Kiyovu Sport abandi bake muza gutora president Trump tuyishimire Placide Trump w'ikipe ya Musanze Football Club reka turebe rero iyi excom ikiza kugena kabisi excom ikiriho cyo icyo twiteze nuko igiye gutumiza inama yigitaraganya like inama y'inteko rusange idasanzwe ya president makipe baterane bafate imyanzuro kuri federation mpira amaguru mu Rwanda mu byukuri kugeza ubu ngubu iri muri kao isa niyamaze kuba isenyuka reka turebe rero dukomeze dukurikirane amafoto za kubona abandi bakomeje kwegura twamaze gukora inkuru kabisa turasukira tuyaguterekera muri community inkuru imaze kugeraho reka nze nyitereke mu kanya gato cyane kabisa mukomeze mwirira ubuzima Lorenzo Info niba utarakora subscribe kora subscribe vuba vuba ibintu byose bigende neza cyane bye bye.